Grace aba ari kumwe n'inshuti Aline aramubwira ati sha Grace dutwaye umusore mwiza wenda utaza kugira ngo nishyane ngufitiye James arampagije gusa ariko sinakirengagiza ko Chris ari umusore umukobwa uwo ari we wese yakifuza. Ubu tuvugana harabona amasaha make ngo umugore w'imbere y'Imana n'abayemera dore ko imbere y'amategeko wamaze kuba uwe. Grace aramusubiza ati sha ari nanjye ko ndeba uko sindabyiyumvisha pe. Aline aramusubiza ati sha reka turakuzi kwiyorobeka kwawe. Ndibuka tukiri muri kaminuza twajyaga muri party kumwe n'aba boyfriends bacu, nyamara wowe ugasohoka wenyine kumbi hari ibanga ugendana. Chris umusore twubaha twese. Grace aramusubiza ati iby'inkuru y'urukundo rwanjye ni birebire sinzi aho nahera mbikubwira, ariko ahari reka mperekera nkiri muto. Ubundi navukiye mu muryango wahoze wifashije usibye ko bitari cyane, ariko nyine byari ibya kera nkiri muto. Gusa ibyo byose nkubwira byahindutse umunsi umwe ubwo papa umbyara yakoraga impanuka akanasiga ubuzima. Buriya data ahura n'impanuka yasize hari umwenda wo muri banki amaze gufata, ariko urupfu rwe rutuma kwishyura uwo mwenda biba ingorabahizi. Ibyo byaje gutuma ibyo twari dutunze byose bitezwa cyamunara. Ubwo dusigara mu bukene bukomeye njye na mama yari yarabashije kwiga asoza amashuri yisumbuye, ariko kandi muri iyo myaka byarashobokaga cyane kubona akazi kuri iyo mpamyabumenyi. Ubwo nyine ubuzima bumaze kuducanga mama yatangiye gushakisha aho yabona akazi kugira ngo tubone icyadutunga, dore ko n'iduka twari dufite naryo ryagendeye muri bya bizazane ubwo batezaga ibyacu cyamunara. Mama yakoze ahantu hatandukanye haba mu makampani y'abikorera ndetse mu myaka imwe n'imwe yigeze no gukora akazi ka leta. Ibyo rero byatumye abasha kundihira ishuri kugeza mu mashuri yisumbuye. Aho rwose nize neza mu buryo busanzwe usibye ko byari bigoye. Igihe cyarageze ntangira kaminuza mama ndihira kuko ubwo yari afite akazi keza, ariko ako kazi mvuga ko kari keza kari gahishe byinshi ntazi, ariko naje kumenya nyuma ako kaje kumbera nk'umuvumo usibye ineza y'Imana gusa. Mama yahawe akazi n'umugabo wari usa nk'ukuzemo ubona ko ari nko mu myaka 50. Kari akazi ko gukora muri hoteli y'uwo mugabo, aho mama yatangiye ari umuseriveri nk'abandi, ariko nyuma uwo mubosi amugira manager w'iyo hoteli. Hari ubwo nibazaga kuri degree mama afite nayihuza n'inshingano afite mu kazi nkumva hari ukuntu bidahura. Gusa nyine simbitindeho njye nkavuga nti ubwo hari wenda ni Imana ishaka kutwibuka. Ubwo byabayeho ubwo ndiga umwaka wa mbere wa kaminuza ndawusoza, uwa kabiri ndetse n'uwa gatatu. Gusa ariko ibyo nize urabizi byafataga imyaka 4 kugira ngo usoze. Ubwo nari ngeze mu mwaka wa gatatu mama yatangiye kuza ashaka uburyo yankuramo amakuru, ashaka kumenya hari niba mfite umukunzi. Gusa ariko nubwo ari ntawe nari mfite muri icyo gihe, hari ubwo namubeshaga ngira ngo ni bya bindi bisanzwe nkamubwira ngo nyine ndamufite. Ese mama ubona ntamaze gukura, ndaje ahubwo nkwereka umukwe vuba. Ibyo nabimubwiraga niteze ko hari yishima, ariko natunguwe no kubona bisa nkaho bimubabaje, nkaho bimutesheje umutwe. Ariko nawe mu kwiyumanganya akigarura avuga ati nizere ko basi ari umusore usobanutse, umura nzamukwereka kandi uzamwishimira. Muri iyo minsi yakunze gushaka kunganiriza kuri iyo ngingo, noneho nshiduka namubwiye ko nta boyfriend mfite, ko mubwira ko mufite kugira ngo ahari yishime. Gusa ariko nkaba narabonaga bitamukoraho. Aho rero natangiye kuza mubwira ukuri uko ibintu biri, ko nta mukunzi mfite. Rimwe turi kuganira agarura bya biganiro, gusa ariko bivuga mu bundi buryo. Ati rero Grace ni byiza kuba utarijiriwe na twa dusore tw'amafuti tumwe dutesha umutwe. Umva ahubwo nkubwira inkuru ngufitiye, ariko ugomba kubanza kwishyura kugira ngo mbone kuyikubwira. Byabaye nk'ibincanzemo ukuntu nanjye nti mama ko ntiye amatsiko, niyihe nkuru nziza mfitiye se? Ndabiketse wambona ikiraka muri ya hoteli ukoramo, sinabivumbuye se? Nawe ati bisa nk'ibyo, ariko nyine ibyo biraciriritse cyane ugereranyije nabyo. Nanjye ni cyo mbwira nyine kubica ku ruhande uragira ngo nicwe n'amatsiko gusa, yabaye nk'ukoroye. Ati Grace ubu tuvugana hari umuntu wagukunze birenze kandi arifuza ko mwabana vuba. Narasetse nti mama ugiye kunsubiza kuri bwa buzima bw'abanyagokuruza hamwe umukobwa bamushingiraga umuntu batarahura na rimwe ngo nuko imiryango yabo yabyumvikanye gusa. Nagiraga ngo arimo kunyinisha, ariko kumbi yarakomeje. Yakomeje ambwira ati ariko mva nkubwire ni umukire
ahindura imodoka nk'uhindura inkweto. Amazu afite muri uyu mujyi sinakubwira. Nakureka ndeke kuvuga menshi, ahubwo nzakureke wihere ijisho. Ibyo mama yambwiraga sinabyumvaga, gusa mubwira ko yamigiye nkabitekerezaho, kandi mubwira ko nyir'ubwite ari we dukwiye kubyumvikanaho, kuko nyine nibyo numvaga bikwiye. Ntabwo yambwiye ko azamubwira akaza tugahura tukaganira. Noneho ngiyeho kugira ngo ntamugaragariza ko namusuzuguye, mpfa kubimwemerera. Gusa ariko si byari bindimo pe. Mvuze ko byari bindimo naba mbeshye. Uko iminsi yagiye ihita, mama yagiye agerageza kunyumvisha ko nkwiye kubana n'uwo muntu. Umunsi umwe ari mu masaha ya nimugoroba, natashe mvuye muri gahunda zanjye. Ngeze mu rugo nasanze ari gushyira ahantu hose imitako, ahantu hose hasukuye ku buryo budasanzwe. Ibyo mbibonye numva birancanze. Ubwo nkimubaza, ambwira ko ku munsi ukurikira uwo hari umushyitsi w'imena uzadusura. Mu kumwitegura mfasha mama gutegura byose, nanjye ngerageza kwitegura nk'umwari. Nsa neza cyane. Dusoje twararyamye buraca. Nuko ku gicamunsi cy'uwo munsi nyine ubu twari duteganya ko kubona umushyitsi. Ndabyibuka hari ku cyumweru mu masaha ya saa 8 saa 9, numvisha amahoni y'imodoka avugira hafi y'igipangu cyacu. Ako kanya telefone ye, ubwo ndavuga mama, ihita isona. Nuko mama ati, alo Ben, wahageze mbese? Reka nze tugukingurire. Ubwo yagiye kumukingurira, mbona amashyushyu ari menshi, nanjye aho nari nicaye amatsiko ari menshi, ntangira kurebera mu idirishya ngo ndebe uwo muntu. Ubwo mama yafunguye gate, mbona hinjiye imodoka imeze neza y'umutuku. Mbona havuyemo umugabo ukuze uri nko mu kigero cy'imyaka 50. Ubwo yaraje kariba arayihabwa, mfasha mama kumwakira. Yaba mama ndetse n'uwo mugabo baranyweye barongera baranywa, ubona ko atari bisanzwe. Gusa ariko njyewe ibintu by'inzoga si byari ibyanjye. Narabaretse banywa inzoga zabo, njye nifatira ji yanjye. Mama kawayini kamaze kumugiramo, ururimi rutava mu kanwa, ati, umva rero Grace mwana wanjye, uyu mushyitsi wacu yitwa Ben. Uyu rero niwe nakubwiye wagukunze, akaba ashaka ko mwabana. Uko umubona yabyifuje kera. Ubwo twarimo dufata icyo kunywa, boss wa mama, umugabo ubona ko akuze rwose, nakubwo ni umusaza, yahagurutse aho yari yicaye. Mbona araje, mbona yicaye ku ntebe nayo nicayeho neza hafi yanjye, umubiri ku wundi. Si byangarukiye aho, icyo kigabo cyatangiye kimfata ku rutugu, maze na mama ati, Grace rero nk'uko nabikubwiye, urabona ko muberanye rwose. We na Joseph mwavamo couple imeze neza, muramutse mubanye nk'umugabo n'umugore rwose nta byiza byaba nkabyo. Urabona nk'uko nabikubwiye, yafite hoteli ikomeye cyane muri uyu mujyi, amazu yose nakubwira, imodoka zahinduranya nk'uhinduranya inkweto. Abagore n'abakobwa benshi usanga bamwifuza, ariko abo bose warabahize kuko ni we yahisemo. Urabyibuka bya bibazo by'amadeni twarimo, uyu ubona niwe wakubutse. Ariko nyine urumva umuntu mwiza nk'uyu aba akwiye kwiturwa ikintu cyiza cy'agaciro. Rero narebye mu byo nari mfite byose, mbona ari nta kindi gikwiye nabona usibye wowe, kuko yari yarakwifuje kuva kera. Usibye ko nari naramubwiye ngo akure kubanza usoza amashuri. Rero kuba uri mu mwaka wa nyuma kandi ukaba usigaje iminsi mike ngo usoze, ibyo si byo byatuma bidakunda. Rero Grace, ndagira ngo rero uyu munsi byose tubishyire ku murongo kandi ntutugore. Icyo kigabo cyakomeje kinkorakora hose, kigira naho gishaka kunyambika ubusa mu maso ya mama. Ariko ibyo byose mama yarabirebaga akabyirengagiza. Ibyo byanteye umujinya, nshinduka icyo kigabo ndagikubise urushi rwiza rwo mu misaya, mvugira hejuru nti, mama, sinshobora kubana n'umuntu nk'uyu nguyu. Nta mafaranga ye nkeneye, nta nzu nkeneye, nta kintu na kimwe cye nkeneye rwose. Nawe ureba umuntu ushaka kunyambika ubusa mu maso yawe, sinshobora rwose. Mama yakomeje kumpata maze ambwira ijambo rikomeye ati, umva rero Grace nkubwire, umugore aho hava akagera agomba guhora aca bugufi imbere y'umugabo kandi akamwumvira kandi agakora ibyo amusabye byose. Akomeza agira ati, ibyo si ibintu bisanzwe, nose bibwira ko ari amafaranga yose atanga ari ay'ubusa. Icyo utazi rero ni uko ari nawe wakurihiye imyaka 2 ya nyuma ya kaminuza. Nose ubwo urumva ari iki cyatuma utaba umugore we? Grace rero uranzi, imiteto nk'iyo sinjya nyishigikira, ugomba kubyemera byanga byakunda. Aya magambo yarankomerekeje cyane, nshakaho ndigitira ndahabura. Ariko nyuma naje kubona uburyo nishikuza icyo kigabo, nsohoka muri iyo nzu, ngenda ndira inzira yose ntazi yongera, nsa nk'uwataye umutwe. Ese niba na mama atabasha kunyereka urukundo rukwiye, ahubwo akangira ingwate y'amadeni ye, ntanyereka urukundo na ruke, ubwo kuko ninde wabasha kunkunda by'ukuri?